Ikaze kunzi bacu ni kuri Tikeza TV show nk'ibisanzwe nongeye kwasuza mwese mudukurikira mwese mukurikira ibiganiro byacu gatanu kuri gatanu ndasuhuza mwese muri diaspora ndabasuhuje ndetse n'abandi mu Rwanda hose mu nzira zitandukanye z'igihugu mwese mbahaye ikaze nanone nk'uko bisanzwe twagezeho inkuru zigiye zitandukanye uyu munsi twongeye gutemberera muri karitsiye ahantu hatuye umuntu wanyu uwo nta wundi ntabwo ndiwe muvuge kuko tugiye kumugeraho muraza kuza kumumenya hari umuntu twabanye ni umuntu twakoranye ni umuntu twagiranye ibihe byinshi bitandukanye by'ubuzima uyu munsi namenye amakuru ko hari ukuntu bimeze ndavuga nti kubera iki ntajya kumusura ko nabonye abandi bajyayo nkabasha kumenya uko bimeze nkibaza nimba yarashatse akaba atarantumiye byose tukamenya amakuru ko bimeze uwo nta wundi rero gira ngo hano murahazi hari abanyamakuru bajya bahakorera baje kumureba nta handi ni ahantu Murundi atuye tugiye gusura Murundi kugira ngo tubashe kumenya Murundi wa mugani amakuru twumvise Murundi yarashatse Murundi ko hari ikiganiro nabonye ari kumwe n'umukobwa ahetse umwana Murundi yateye inda Murundi umwana nuwe umwana suwe byifashe bite uyu munsi navuze nti reka mbagerereyo mbashe kumuganiriza nganye ndetse n'ura mukobwa mbashe kumenya uko bimeze kuva ku ntangiriro ndetse no kugeza aho bigeze ngira ngo muri kubona ko umukobwa ari koza ibyombo karana akazi gakorwa nyine mu rugo nk'umugore mu rugo ari koza ibyombo rwose ubona ko ari mu rugo yambaye ziranywa tuzi bana sita makwira zigomba kuba ari za Murundi hari amabido amuri imbere nyine ari mu kasi ko mu rugo kamera mangu ino tumugweho ndabizi ko byagenda kose ari isaza ariko ikintu cya mbere ni amakuru mwiriwe abana amakuru se ko muri koza ntabwo turya ibya saa sita komera mwamaze kurya siko mbona muri koza ibyombo twamaze kurya ngaho hoya se mwabisoje kare se nanjye kigali nje ntabwo nzi wenda nitwa Keza nkaba ndi umunyamakuru nari nifuje kuza kubasura nanjye ngo mbabere umushyitsi hari ikibazo je kudusura ndabasuye nyine sibona se ko nangize aka abanyamakuru mwabaye mute abanyamakuru bwo muratuzengereje muri uru rugo ntabwo nzi simbyo ni mpamvu nanjye manje ko kwibwira mu kinyamfuri mu natakuzi kuvuga ngo nge mbabereye umushyitsi ariko mu rundi turaziranye wenda we nago nkuzi impamvu ine wenda manje ko kwibwira ariko nizere ko ntabangamiye kuba nje hano ntababwiye nese kuki muje mutaduhamagaye byantunguye ndavuze nti reka nze muri hano kuko Murundi ni umuntu wanjye ntabwo yabifata nabi ndabizi ariko nyine okay sorry basi mbasi mpa karibu okay karibu ni iki kibazanye se basi narinje kubasura naje kudusura urumva njyewe mu buryo bwo kugira ngo mbashe kumenya amakuru nyine ya yanyu okay reka mvuge Murundi kuko niwe nzi ubwo navuze nti reka nze mbanze mbaze neza Murundi kuko nshaka kuganira na Murundi nkamubaza amakuru kuko duherukana aba wenyine none abana n'umukobwa cyangwa umugore kuko uri umubyeyi ufite umwana urumva nshaka kumenya Murundi yarashatse ntiyantumira Murundi ya byagenze bite nyine niwe nshaka nyine hanini kugira ngo tunganye ariko nawe nusoza akazi none se ko Murundi adahari ntabwo waza kugaruka ntawaje ntawuhari yagiye he reka ntawuhari muhamagare kuri telefone akubwire yari sinzi ntawuri hari mu nzu nawe ntawuhari kuri kumbwira nabi se ntawe bimbwira neza niba adahari rwose ndataha ntabwo nkubwira nabi pe mama yagiye heze ntabwo nzi ahantu yagiye ubwo umuntu yava hano mu nzu mu bantu akagenda utazi ahantu yagiye reka yagiye numva mbwira ngo ajye kuri botike kugura amayinite ntabwo mbizi nagaragaruka kandi amaze umwanya agiye ntacyo reka tube twicaye tumurindire subwo ngubwo ni ngombwa koko ntiwaba ugiye ukaza kuba ugaruka kubera ko ikintu cyanzanye ni ingenzi kandi nyine mfite umwanya wo kugira ngo nze nimba icyanzanye ari ukubasura mbasure n'uwo naje gusura mubone nta kibazo njye mfite akanya gahagije reka mbe nicaye murindire nta kibazo sinkubangamiye kunesha umwanya nandi ubungubu ndakora okay iyo gereza ibyombo basi soza ibyombo njye ngiye kuba nicaye hano wowe wese ibyombo ntegereze Murundi rwose sinkubangamira tugende ubumbwira ari nta kibazo urakoze cyane mubyeyi subona se urakaye bigize seriye nacyo ngaho mbwira ariko abanyamakuru hano muratuzengereje rwose uyu niko buri ikintu cya mbere ni amakuru none se reka nkubwire ko ariho twakubonye buriya nakubona iyo nakubona ku itangazamakuru sinari kuza
amakuru y'iminsi kwanza wiraka amakuru ni meza amakuru se bimeze bite bimeze neza data wanjye kubera ko ngiye urumva n'ubwa mbere tuganira urumva n'ubwa mbere tuganira yenagira ngo nyine umbwire witwa nde kuko wenda harabakubonye ku bindi bitangazamo bwa mbere nagira ngo nyine utwibwire birambuye kandi siko duhakarebo okay nje nitwa teta kabari madamu subona mu rundi kahari ako teta Murundi. Ngo nasuza ariko muri. Ako se turi gusubiza ibintu bimeze. Ase ubwo byo byari ngombwa ke? Rega nange nari nzi yaje mugiye mu byombo nago nari mbizi ko yaje. Wari baranabyibushye waragambuje. Murundi. Kare navuze ibintu rugamba dukoreye. Rega namwe abanyamakuru muri uru rugo muratuzengereje wese ubundi mushaka iki navuze ibintu nuza yagamba yakoze imana kujya kwerekana ibintu nyine zo mwese siko mwabibonye ngenje kubasura muri uru ese gutambugishe kuzi kuri shuti yanjye amakuru mashya kuwasha se ntumbwire twabanye nabi cyo bivuze n'ibyo abantu bose ko bari yibwira ageze afite umugore twabanye nabi ese ufite umugore ese umwana ari he imfura ya gusa prestasiyo mu prestasiyo wateye imbere ugiye kuba umupapa ugiye kuba umugabo ahubwo wazi twaba twiganiraho gake teta ati mu rundi ntawe uhari umva rega hano twebwe buri wese abari mu bintu abari mu nzi none se uri madamu mu rundi oya njye nawe undi mugore wa mu rundi ntabwo umugore kuri gukora pasi madamu ahari akazi kose aba yanakikoreye umusore wacu nta bintu byinshi muru nkamana ko ngo ntuganirize Nene nagara umugore wanje byintu n'umugabo n'umukana yibareye ni sister wanje. Mwafukana se? Nako tuvukana ariko ni nkuko oya ubujyo tubanyemmo nuko nabana nawe cyose n'undi muntu n'ishuti yanje. Kuno muko muranariza uno umugore wanje wagira nyine ngo mwadushinge. Nyine nuko ariko twabibonyere niko turimo kubifata ariko nta oke nta kibazo nta. Cyagenze gute kuzana kamera nano ko tukunze. Nuko nzagenze. Nene natekeje n'ubaga ariko kuki ntasura mu rundi. Menye uko bimeze kujwanga ifura kucane cyane ko urumva nge havuze uwo mwana kwa kuntu yaduye nseranye pa umwana Pauli ya mwana pa no mwana umse mupana iki kugira ngo ubure umwana atari wa ukishura ko utabizi neza kawaide wakambaje nka rugusobanura byose iki wari we wanje akujya kuzi ku confirm cyangwa gatebe cyane ngo ina wa mugani ndeke kwihuta mu magambo Asaba sister urashaka ko ari sister akaba ari kugufasha wa mugani nabyo birashoboka nta wamenye kandi ni nabyiza yego si byo se ngahumbira muru nyese urashaka kumenya iki nyine nge na kuvuga nge nabonye no mukobwa teta niko ambiye yitwa afite umwana aje wawe ndavuga se muri ndiko yibandaga akaba ariko agiye kora n'umuntu yarashatse ureka muri arabyoze dusoje kana batuganiriza abantu bose mu gipango basanze ari bisahane bisakuri yari none se bundi uretse ratabite urabyoza n'ubundi mwanyura cyahari ndavuga ni rero reka nge kukwibariza nyine ubute kuko kumva amagambo si byiza ngo kana ka yarashatse ngo murundi yarabyaye oya nako nashatse nuko abantu nese ko mubona kuri YouTube ngata mu confirm ko nashatse mutabanje mufata umwanya kumviriza majambo mba nababwiye byerekezamo nyine urumva ni impamvu nge nizeye kukwibariza ntagiye kuvuga ngo murundi yagize gutya murundi bimeze bite ubuzima bite uri kumva muri uru nagira ngo mbese twiganirire ntibifate nabi kuba nje ntaguhamagaye urumva se ubwa mbere tubonanye ariko hari igihe utekereza ati ashobora kuba ari mu mirimo runaka cyangwa se ibindi bintu ariko amaze kumuvugisha numva ashobora kuba ariko imirimo yose waba urimo buriya wambwira ati rero ntegereje ndangiza akazi ndimo turasubira cyangwa se uzagaruka ariko nyine kubwo amahirwe nsanzwe uri gukoropa ahubwo ko mwatinze gukoropa tuvuye kubanza gupagasa Murugaho tugereye murugo. Nguye ngo so si madamu ni iki cyawe kubera iki muri kumwe? Ni utarabimenyeho cyangwa se n'undi muntu utarabyumvise nawe byumve uyu mukobwa ni umuntu afite ibyishimo. Kuri kureba nawe. Uzi kureba kureba. Ya. Ndera nawe bwe. Umuntu afite ibyishimo nange yamfashije kuko ari mu bantu mbere nkigera mu Rwanda. Twaraganiriye yakoraga ahantu harakabari yarafise yakoramo. Turaganira nani nakoraga muri salo nabwira uburyo mfite ama idea gukora ibintu bya filime arambwira ati nta kibazo turagerageza icyo gihe twakoze nta mafaranga nari mfite yo gushoramo twakoze ari we muntu yihiringa kamera akaburara agashora akagira iki akishura kamera akagira ibiki ibyo bintu maze kubibona ibihe birashira aranduka duratandukana agenjya mu bindi bindi nawe ajya gukorera zo hariya ku Gisenyi nibwo
ejo bundi nageze gucya numva abantu aturanye nabo baramamagaya yatera umukobwa none ngeze kumubona tugeze kumubona amafilime yawe ko ari mu nzu ameze namaze cyumwera rwaya afite n'umwana nibiki ndabaza ati niyi ndambwa ati ngwitwa teta ndamwibuka nekeza none n'ibyo bintu nawe yemeye kwitanga tudakunda n'utagira niki ndagenda ndamusanga mu nzu rwaya ameze nabi nanjye nakina n'ifise navuga ati se nakora iki ngwiye no muhira ahantu mba n'umwe none no se uwo mwana yari afise hari umugabo wewe ari muri Kenya yamuteye nda asigaye arabyaye amusiga mu nzu umugabo ngo afite ngo nabandi bagore simbizi ibyo ngibyo asiga teta mu nzu nta kintu cyo kujya musigana na kimwe amusiga nagwaye teta ubwo urumva byaje kubibaza akomeza araremba abanyiri ibyondo baza buri munsi bafata ibintu byo bita hanze bagira ibiki abaturanye baramamagara ko bamubonye muri videwo zanjye nakoraga mbere ndagenda tamuri wasanga ari mu nzu ameze fo bya hatari uvuga ati rero ufata akamoto uze tujye kwa muganga tujya kwa muganga nibwo nahise mpuranyika n'aba rugamba bataducunga ibikamera navyo nashakaga nuko kwa muganga ntago nishuye tu naho nabigiye mu ideni kuko nyine mfite umukiriya ashaka kubungurira yanzu ariko warabishe ushaka kwigurisha yewe kwa muganga twagiye mu bantu ku ivuriro rya riri prive banyemera ko bagiye kubona ntacyo nari mfise kandi ntago bakwirukana umuntu arembye barambwira ati reka tumuvure nanjye ko mfite umuntu agiye kungurira yanzu yanjye ko ngiye kuyigurisha ndavuga ati amafaranga nzayishyura ko ugiye kugurisha inzu y'i Kigali urase ko n'ubundi baye ngaho ari nk'urusengero yanze kuva hiri ubundi yimariye iki sinyaga ariko higeze naribi ariko n'ubundi amabati imiryango bice byose bisa nkaho byagurutse nta kintu imariye n'ubundi ndi kuyishyira ku isoko bwo nawe uyigure ni mufisa kumva mfise rero umuntu yanyumye ko azayingurira ejo bundi simabona se ngenda kwa muganga ndikopesha kuko n'ubundi ni muri prive ntabwo bakwanga kuguha ideni ariko nzabishyura nyine umuntu anyishyuye amafaranga yose ndamuva tuva kwa muganga nibwo twese duhura na bakene badutunga amakamera nyine bibe byanjye wagize neza kuko buraho hari byinshi wakoze imana izaguhembera umukobwa namuzanye hano muhira rero kumaho umwana we icyo ndiye ni icyo naburara nabo bakaburara nabo nicyo kiro cy'igikoma agateka igikoma agaha umwana akabona kubona amashereka yo kumwonsa ko njyayo no kumufatana n'ubwo yanamwonsa ngo bikunde nibwo rero abantu bose ko urabona ko ibi bivuga ngo umugore wanjye ngo ni ibiki hari n'abantu batabasha kwiyumvisha uburyo ngo nabana n'umuntu atari umugore wanjye ibyo kuko cyane ko urabona ko hano uba ari hatoya umuntu yibaza baryama gute ariko buriya kugira neza wigendere wagize neza kandi koko wabibona ahita yumva ko ari umugore wawe ariko nyine urumva ko ukuri kudusobanuriye kuba naramufashije ni nk'uko nafasha n'umuntu wese ufise umutima nk'uwo nabonye wiwe nawe afise ibyo yitanze umukobwa akigomwa akaba yafata agashora nk'ibihumbi nka 300 nta nyungu zindi akeneye bimuvuyeho ntazi ngo bizanzungukira hehe mu gihe abo tuzi mwino minsi ushobora kuba utunze 10,000 agakenera kubijya wafite ijana kuri akawunti cyane rwose birashoboka urumva ko rero birumvikana rero wakiriye gute uburyo Murundi yakwakiye gufashije ubufasha yaguhaye urumva kuba uri hano byo birumvikana ko nyine ari byiza wenda wakaba uri mu buzima bubi akanya Murundi mufata gute byaranshimishije cyane ni ibintu biba bigoye kubona umuntu ugufasha muri ino Kigali ibintu biba bigoye nubwo avuga ko nyine namufashije sinari nzi ko ibyo namufashije azabinyitura kuri byandi nyine bavuga ati gira neza bigende ikindi kibabaje uwitwa ngo ni papa w'umwana we yamutaye anagwaye ariko namusigiye nyine nshatse kumvisha ikindi kintu kibabaje kiraho nuko yanyandikira nero ubwo bambwira ngo washimuse umugore ngo namuse hariya ngo zikintu namusigiye ari muri Kenya warashimuse se ngo namuse hanze ikintu namusigiye ngo yumureka kugeza icyatumye ndamusiga ngo rero ngo ibintu wakoze ngo azagukora iki simbizi nabwo ati rero ibintu wakoze uri umugome uri umuntu mubi gusiga umuntu agwa arembye nyumuka wajye wabona agiye kubona n'ubufasha ugatangira kubigira ibintu bya big deal none se mu mpera kamikoro mubazi uwo papa w'umwana mwapfuye iki shari ni ibintu by'amabif nyine biri aho abagabo se n'ubazi kino abagabo ku buryo aguta akagenda n'umwana akamuta nuko twari kwaserereye ku bintu bijyanye n'abagore yego kuguca inyuma mbese yego umva ko yateye inda hanze afite abandi bana nicyo cyatumye tugirana bifu araguta aragenda yego atana umwana yego none se kumva ashaka gusubira inyuma ahubwo agashaka gufasha gufata nabo wagufashije avuga ngo yaragushimuse ngo ibiki ntago wumva ko bisa n'ibyakubuze amahirwe urumva abandi niba gucumbikiye undi akamutera ubwoba ngo yaragufashe ngo aho yagusize yari ahazi ntabwo wumva ko bizatuma wenda namuntu avuga ati ko biri kose nanjye aho kugira ngo banyice reka ndeke umwana w'abandi
reka no gushaka kugaragaza yuko ntacyabaye kugira ngo yigire umwere kandi ntago ariko bimeze njyewe nzi ikindimo muri njyewe ibyo yankoreye ndabizi njye niyo mpamvu umwima amatwi kuba rero ari kubwira uyu nguyu wamutera ubwoba ntago tugomba kugira ubwoba cya mbere yarakoze imana izajya imumera umugisha ibindi byo byuri yari ntago ari ngombwa ngo dukomeze tubyiteho twite kubyimbere kubirimbere kubirimbere muri wumva wenda kuba mucumbikiye ni byiza ariko umuntu ashaka kwibaza n'iby'igihe kingana iki kano kanya ntago ndi umuntu wo kuvuga ngo vangaho ugende muri rigori kubera ko buriya nawe afise ibyo yakoze byatumye wenda numva nakitanga mu byo nshoboye si ndi umuntu wo kuvuga ngo vangaho ngo ujye muri rigori mu gihe nzu niba nayishyuye ukwezi kumwe tubanemo uko kwezi nigushyira nkabura kwishyura ukundi bakansohora aho nzojya nawe nabwo ati ngwino nawe ari bujye ariko kano kanya niyumva we bwe nawe n'uwo muntu ashaka kuvuga ati ndi kujya imitsi y'umuntu kandi ndi kumara abonye akabaraga azahabe kugeza igihe azashakira kuhava nyine niyumva afite akabaraga nawe kuko urabona uwo mumubonye yatangiye gukira yari ameze nawe bya hatari ko umuntu twavanye muhira iwabo tumujyanye muri burankare ariko wumva nawe yumva afite akabaraga bwa ati sasa arengeye gushaka ahantu mba warakoze iki n'iki nawe usigara none ku kijyanye n'imibereho yo mu rugo kubaho urumva waribanaga uri umusore buriya abasiribateri murya gakeya gashoboka muteka gakeya none uyu munsi ufite umwana ufite n'umukobwa ushaka ufite umuryango w'abantu batatu mugomba kurya saa sita nijoro bigenda gute ubushobozi buboneka gute aho ese hari uturaka akora cyangwa ni wowe byose ubisoba nta gategera aragira gupfa gasa mbere dore ko nyine yakoraga akiri muto nyine bataragwara ngo yari afite ibintu yagenda pagasanga bisanzwe ariko nta kintu yakora ko nta n'imbaraga afite n'ubuzi bwarabuze nanjye urabizi nyine mba ndaho ngaho ubwo ndategeta nabona icyo gihumbi cy'igikoma njye nubwo nakiyaranje aho mba niriwe mu bajama nagenda n'iwawe nazabyahiye nkajya nkagira iki ariko nabona icyo gihumbi avuga ati igihumbi ujye kugira igikoma sega umwana cyangwa se nawe kimwe kugira ngo ubashe kubona amashereka iyo tuyitwaga amaberebere mu kirundi urumva nyine ko ubushakisha ni wowe utunze umuryango navuga reka tuwite umuryango wanjye kubera ko umuntu n'umwana n'uw'umugabo wese ni wowe utunze famiye kandi urabona se byoroshye biroroshye urumva umunsi washatse umugore n'umwana mukabyara uzaba mani n'abatari uyu nguyu ntishimiye abo hari n'abo natunze nk'abagore birangira bamemukiye udakekura bazi benshi cyane ubwo rero ubuzima bw'ubugabo ntabwo ari ubwambere ndabugiyemo urabumenyereye ariko nibwo bwa mbere ububayemo unarera ufite n'umwana urera kuko mbere ngira ngo babaga ari abakobwa iki gikorwa ngomba kugikora nyikunze akubona uriya mwana wenda yabuze amashereka yonka nagurisha n'urukweto nambaye nkabona ko umugurije ikoma kubera ko buriya ibi nabyo imana y'ubwayo ifise uburyo wenda izansubiriza agera ni umugisha uri gukorera imana izaguhemba harya mbwiye ko witwa nitwa teta teta famiye ivuga iki ku buzima bwawe aka kanya niba uburyo ubaye muhereza nyibwirire bimumugire njyewe na famiye mfite n'umwana wanjye na murundi famiye yagiye batari bana n'ababyeyi mfite byagenze bite reka ibyo tubyihorere keza ntabwo ari ngombwa ndumva twaba tugiye mu bintu birebire niba ndashaka kubivugaho ntacyo ubwo reka turebe umuryango wa murundi n'uwo mwana umwana ari seko ntari kumubona mu rugo umwana wanjye araryamye ubu ndagenda n'agasuhuje we akaryamye rwose sindi bwagende murebe ntabwo mva namubonye ariko sindi bwinjizemo kamera hanyuma iyo urebye hari igihe umuntu akugirira neza w'umugabo cyane cyane abakobwa hari igihe umuntu akugirira neza akavuga ati buriya hari icyo ndashaka murundi icyo gihe agufasha ntabwo ujye utekereza ko uvuga ati buriya wenda hari icyo ndashaka hari icyo ndashakaho cyane ko tuzi ko abahungu cyangwa abagabo iyo agufashije hari izindi profi aba akeneye nyuma y'ibyo ntabwo ugeze ubitekereza ntabwo nigeze mbitekereza kuko si ubwa mbere twari duhuye ni umusore ufite umutima numva twarakoranaga ibyiwe nari mbizi nari nzi ko nyiri ibintu nk'ibyo mico nayo imuzi keretse nyine umuntu baravuga ngo umuntu ni mugari keretse ahindutse nyuma akaguhindukirana muri iyi nzu keretse ampindukanye nyuma ariko ubu nyine mba mbona nta kibazo hanyuma ngiwe nashaka kubaza wenda namenya amakuru ko uyu nguyu ntabwo ari umugore wawe ni umuvandimwe uri gufasha noneho tugarutse kuri wowe bimeze bite wowe mu rukundo
meze bite ukundo kwanje nande nyine ntawe nzi nyine ndi kukubaza kinda ukurumva twa tuzi ko uyu ngari we mubirimo none siwe ubwo handi bimeze bite nyine na nyine mane no iboro byurukundo bya dosajeje bibyo iboro wengira ngo nosigereje ni iboro mane kuko buriya giye ubuzima afite cyase imyaka mfite nako ndi umuntu nyine ukwibaka ndi mu myaka yo kuba mfite ikintu nyene nange cyamvuyemo ariko igihe nari gufata cyo gukora cyo kuba mfite icyo kintu cyanjye cyo giye cyapfuye ubusa bwo cyarahombye kuko nagiye mura nabo abantu kiza banshira hasi bo twawe mfise inzu ntigeze ntivyigeze bintera imbaraga zo kuba iyo nzu yake yongera ngo yarasenyutse ubundi kwishira ku isoko ndikwigurisha kubera iki byo bintu by'abakobwa n'ibikindi biki stire kano kanya giye mind yanjye ndikugerageza gushaka uburyo nakiyubaka nkore ibintu byanjye runaka biciyemo amafaranga nayabonye mvuga ati ngiye gukundana n'umukobwa noneho ndamugire n'umugore tubane ntutuye mu murenge byose bimenyekane bigire biki nabwo yine nitondeye fumenye nzabo njabo kiwacu Burundi ndamoza n'icyo uwo ndi nize ijana ku ijana Ubungu buri singo. Ewa nanda honga unawasa. Kujiza jarisi. Kama herezo inzirari mwanzo. Waletse kubitinza. Kujiza jimani na ite. Abarundi bijize kukushimira umukobwa batuye. Umukobwa n'umwana mwiza tuzanye umukazana. Ariko nyuma buri kanya bikanga. Yarowe. Iveta watiti. Iveta. Titi change Irene. Irene. Titi. Changa olive. Oya. Fanaga rumugore wanjye atamuzana muri bya bindi aza kunyige kamata. Okay titi nyine habare bamushimye mvuga ati zana umukazana nyuma birangira bipfuye. Bariya bose. Ese bipfire he kugira ngo umenye uko ngari. Nyine je buri buzima mbayeho umuntu turabane kunagera nka mumenya cyagiye tuba turi kumwe mandi kukwigaho. Stile titi we yari umuntu afise ibyo akurikirana. Naje kumenya ko afite ibyo akurikirana kuri cyane twatunu twanyuma ni cyagiye mbona muri showbiz kwa filime nyina ajyazi nango fite muri showbiz ari byo akurikirana nta rukundo afise ari wa muntu kano kanya nakubwira ati nyine amavuta y'igihumbi yo kwisiga utayabona bise bibi kibazo muse mugira urwango yari uwo nguwo rero Irene nawe urabizi nawe nuko byagenze nawe we twabanye igihe kinini cyane yijijisha namufashe byinshi namuvuje bamuteranyije bamuruza ibiki n'ibiki ariko fend of ibyo yamembye ndakeka urabibonye uko rero nabyakunga rwose mbabarira. Okay reka tubireke ibyo bakobwa ariko wenda ndabona ibyomba biri komera hari iri kumureba urujisho reka ngire nsoze rata kugira ngo wenda tubyoroshye reka nsoze kugira ngo ujye koza ibyomba byawe saza wataze kukurebana eh musika n'iki mukabiri cyamuke muriraho tugana ku musozo rero ndi ahubwo we kuki utajuza nyakambiro eh ko nawe ruka ko byara nago nakorengaje eh nanye ndumubyeyi muri nanje nta kintu wa ntanubwira nterura umwa tubireke cyenza gusa ako buri ibintu riko ndakora ni nkuko nawe nabigukorera ndiko ndakora ni nkuko nawe nabigukora ko bose nabana bose nabana twakomeje tubireke turi kugana ku musozo nagira ngo mugire ikintu mubwira badukurikiye muri kuko urumva hari uburyo wenda mubayeho haraba bakurikirana haraba bifuza kubagira inama haraba bifuza kugira icyo babamarira wenda mu bundi buzima busanzwe nagira ngo wagire icyo babwira hanyuma tukagana ku musozo nzagaruka hari umwana ngo nzagaruka nago mubonye so ndinjira mu nzu ngiye kureba umwana ku giti cyanjye nyene uko nakomeje mbivuga nabagaciye ntangira abantu bakurikirana bya buri munsi kindi nacyo ari abantu wenda bariko baranariza ibintu uko bitari niba ari ukuri kurenza uko bazakomeza badukurikirana bazabimenya ubwo byo ntazababwira ntabwo nzababizaba ari ibyo kandi mureke kwanzura ibintu mutazi ibyo ari byo nk'abanzuye ngo uriya mukobwa ngo namuteye inda bataramenye ibyo ari byo ariko ngo byagiye hanze uriya mukobwa uriya nyine urivane ko ndavuga uriya byagiye hanze ndakeka babimenyeho babimenye se hari icyo bigeze rero ababizi barabizi kuko niba kuva kumenyana byonyine amasuku yandi tukatumaza amezi ndwi yonyine tuziranye ariko uyabyaye ubuse wakibesha wakubyaye neza bibaho ariko abana bameze ni gusa si babaho uzi ukuntu angana umwana abyaye angana nkanjye hari igihe yavuka amaso ugasanga warakura kuje ubyari ari ndwi wabyara umwana nzajya kumusura nzakurebera ibyo byamaze kugaragara ikindi nacyo bareke gukomeza kugira amakomenti gye uno mutima rukomeye ariko ndakora si uko mfise ibya mirenge ahubwo nuko mbona ko hari ikintu cyokoga umwana we n'uwo muntu wese ni byiza kandi komereza aho urumva harabagufashije nawe ni byiza ko ineza wagiriwe wayitura abandi hari ikintu wumva wavuga rata sister wacu urananiwe shaho Urana niwe wakoze akazi kenshi uyu munsi mu rugo? Urabona twafuze urabona nibwo ndi koza ibyombo
ngaho dusezerere icyo nababwira kuzagaruka hano uje kudusura utazanye amakamera rwose icyo nzakigukorera nyine Ndikakora ko mu rundi wumva kamera urayimenyereye ngira ngo uyibonye ntiwakwibuka Mwese ubu ngewe ko nayo naherukaga kubona bazi Reka maze keza kano kanya nk'ubutashe muhiri wawe usanze bashinze batunze kamera umukozi wawe ko baramuganiza na kamera sino wabyishimira oya da ngo nabyishimira ariko ariko ni ibintu kereka ari ubwa mbere babanje kubaza ati umukobwa wawe uriya mukobwa ugukorera turashaka kumuganiriza kubera ko uyu haraho nayimubonyeho ndavuga nti ninyimutunganaga aho se niwinjiye niwinjiye iriho kamera wibaza nzaje mbanza mbasabe nayo mbanza mbabaza byiza cyane yari kumbwira reka dusezere tere kinabwira mutuze ibintu nabo bantu sinzi ukuntu bavuga mu kinyarwanda bivuga mu kindi kirimi cyose batuze bumve yuko nta kibazo kindi gihari umurundi si umugabo wanjye ni nka musaza wanjye uri kumfasha rero ibintu bari kumuza mutubaza oya ndumva atari ngombwa twabimenye rwose ntabwo twongera kukubaza n'abaciye mu navuga nasomye amakomenti mu byo bashyize hanze batubonye abantu benshi banditse n'umukobwa ati polisi sana wihangane kuba wageze imana ukaba watangiye kubona ka mitende umugabo ndiwe karakenera gukurikirana mu rundi iki n'iki ni mu byirengagiza nyine ahubwo shimira mu rundi iki n'iki kuba hari ikintu yagufashe niyo bantu nabwira ngo nibo bagaciye abantu niyo mba nkeneye mu buzima umuntu aza gutera akabaraga mu byo urimo wumve ko nyine utari wenyine abantu niyo mba nkunda cyane reka mbashimire rero kuba mwatwakire nubwo byagoranye kugira ngo muduhe ikaze ariko ubutanzanya nzanavuze ndazireka n'inzanyanza navuze nshobora gusanga wenda nk'ubunsanze mwamaze kurya nakabaye nsanga mutararya nanjye nkakoramo ariko ubwo butanzanya mbanza mbabaze reka nshimire mwese mwadukurikiranye twe twasuye mu rundi ngira ngo mwumvishije byinshi mwibazaga ntago ari madamu ni umuvandimwe ari gufasha kandi ni byiza kuko niba twarafashe natwe tugomba kugira ngo dufashe reka mbashimire cyane ngira ngo mbasabe gukwambuka kandi subscribe share na comment ku biganiro byacu bya buri munsi yaba inama cyangwa igitekerezo wifuza kuduha wajya wandika muri comment murakoze cyane